Naho ikibazo kijyanye n'imva kuri wa wundi utabashije kujya gushyirwa mu mva uburyo abonamo ibihano byo mu mva, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ibikorwa mu idini cyangwa se imyemerere mu idini ishingiye ku myemerere idafatika cyangwa se itajya mu bwenge bw'umuntu, icyo aba asabwa ni ukuyakira no kuyemera no guca bugufi no kwemera no kwiyakira muri iyo myemerere. Ntago ari ngombwa ko bigomba kuba bijya mu bwenge ngo wibaze ngo inzoka iva hehe, inyura hehe, imva ikanda gute umuntu ko tumutabure tutasanga ubutaka bwegeranye cyangwa bwafatanye, cyangwa se ni gute biba ubusitani mu busitani bwo mu ijuru kandi haba ari mu mwobo mutoya kandi gatoya kafunganye n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo byose nk'uko byose biri kure y'ubwenge bw'umuntu kandi byose bikaba biri kure y'ibyo ushobora gusobanura n'amaso yawe, ni nk'uko nguko n'ibyo bihano abibona, yaba yashyinguwe cyangwa atashyinguwe, yatwikwa n'umuriro agahinduka ivu, ivu rikajugunywa mu nyanja, amazi akaritwara hirya no hino cyangwa se rigatakazwa rikajugunywa mu kirere rigatumuka. Nyagasani we waremye uwo muntu afite ubushobozi bwo kumuha ibyo bihano kabone n'ubwo yaba yariwe n'inyamaswa ari mu nda y'inyamaswa zirenga 50 zitandukanye. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo bishingirwaho, kubera ko no guhanwa no guhabwa ibihembo hariya mu mva nabyo ntabwo wabisobanura n'amaso cyangwa se n'umunwa cyangwa ngo witangire ibimenyetso bigaragara. Icyo tuba dusabwa mu myemerere y'ibanga ni ukwemera no kumanika amaboko no kwizera ibyo nyagasani n'intumwa yayo sallallahu alayhi wasallama yatubwiye, bityo tugaca bugufi ni nako kumva no kumvira, kubera ko ikirenge cy'Uwisilamu ntigishobora gushikama keretse umuntu amanitse amaboko akumva kumvira akemera ibyo ashoboye gusobanukirwa n'ibyo adashoboye gusobanukirwa akemera, kubera ko kumva ngo kuvuga ngo twumvishe kandi twumviye twemeye kandi twizeye, iyo niyo nkingi mu nkingi zigize ukwemera Imana cyangwa se no kuyoboka inzira y'Uwisilamu. Bityo ntabwo ibyo ngibyo bishingiye ku bwenge bw'umuntu, nta nubwo bishingiye ku byo tubona, nta nubwo bishingiye kwigerageza, nta nubwo bishingiye kubifatika, ahubwo bishingiye ku myemerere n'imyizerere, kandi tubyemera ko ari uko bimeze, ni nako bimeze, nta n'ukundi byagenda kutari uko nguko, kuko nyagasani uzi byose n'intumwa yayo sallallahu alayhi wasallama ni bo batubwiye ko ari uko nguko bimeze. Wallahu alam.